Sibyo? Mwana ugize umuganiriza ntago naje nkasanga murimo murasenga amahanga muri iki kintu bamubwira ko kwisenga ni Wazumvisha sibyo uyi nicyo giye ngo rwandire mama ariko njye nzataraza nawe ngiye kuzataraza ko batuvuga ibintu ushaka kumbaza uri maze nyuma Yesu ni bisanzurira yakurira ako bishundu vyo ko kwanje bakoroka uri umuyobozi yes arangije I'm not going to be able to do it. What?